z'igihugu cyacu bashyitsi bandi muri hano hari abashyitsi b'inshuti z'u Rwanda bari hano abahagarariye ibihugu bijyanye n'imiryango mpuzamahanga inshuti nyinshi zindi zacu banyarwanda mwese mpereye ku byo Jean Damascene Bizimana yari amaze kutubwira biriya ni ubuhamya bw'ukuri ni ukuri kutazahinduka ariko rero niba abahakana amateka ibyabaye bitabatera isoni njyewe wowe twagirira iki ubwoba bwo guhangana nabo what Jean Damascene has just told us those are facts facts of our history facts about what happened ukuri kujyanye ibyo Jean Damascene Bizimana amaze kutubwira ni ukuri kuzuye ko mu mateka yacu niko byagenze ababihakana rero niba badafite isoni zo guhakana kuki twe twagira ubwoba bwo guhangana nabo so I thank you muhango I thank you all for being part of this ceremony even though abwo uyu muhango tufata nk'ibisanzwe buri gihe utwibutsa byinshi bikomeye kugeza uyu munsi turacyabona imibiri yabajugunywe mu byobo hirya no hino mu gihugu abakoze amahano baracyidegembya hirya no hino ku isi ariko ntabwo twakwemera ko uburemere bw'ayo mateka buduherana ikindi kandi ni inshuro ya kabiri kwibuka bibaye muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19 kuba tudashobora guteranira hamwe nk'uko bisanzwe birongerera agahinda abarokotse jenoside kandi ukwihangana kwabo no kudacika intege ari byo biduha imbaraga zo gukomeza kwiyubaka no kubaka igihugu
Turabashimira inkunga yanyu no kwihangana no kwitanga kugira ngo twese tugire ejo hazaza heza. Kongera kubaho nk'igihugu tubikesha abanyarwanda benshi bashatse kubaka u Rwanda rwiza rubabereye bakanga kuba ibikoresho by'abayobozi babi. Amahirwe yo kubaho mu buzima bwiza bayabonye bayafatishije amaboko yombi. Iyi ni inkingi ikomeye mu bigize imbaraga zacu. Kubera izi mpamvu no mu bihe by'ibibazo bikomeye nabifuzaga kubarangaza no kubatesha igihe abanyarwanda barushijeho gukomeza kunga ubumwe. Nta kindi gihe u Rwanda rwaranzwe n'ubumwe no kureba imbere nk'ubu. Aha ndavuga cyane cyane urubyiruko ari narwo rugize umubare munini w'abaturage b'igihugu cyacu. Iyi ni nayo mpamvu abashaka kuducamo ibice no kudutesha umurongo bananiwe kandi bazakomeza kunanirwa. Hasigaye nabasabaga ngo munyemerere mvuge mu rurimi rw'amahanga n'abashyitsi bacu bashobore gukurikirana cyangwa se abatari kumwe natwe bari hanze ngira ngo mbwire bumve. Kwibuka challenges us to reflect on the context of the present moment as well as the cumulative history that has led us here. Duhura nabyo n'amateka twagize aribyo byatumye tugera aha ngaho uyu munsi. U Rwanda rushobora kuba rudakize cyane cyangwa rutamerewe neza cyane, kandi nibyo dufite dushobora kugira intege nkeya amikoro n'ubushobozi bike nk'ibindi bihugu. Ariko nanone tuzi uko duhangana n'ibibazo byacu. Abanyarwanda bafite imbaraga kandi ntibatezuka ku ntego ndetse n'imigambi ifatika n'icyerekezo n'icyizere bafite. Tumaze kugera kuri byinshi ndetse kuri bamwe birenze kwemera. Abanyarwanda ubwacu turabihamya kandi ibyo nta n'uwabihakana. Icya mbere, hari ibimenyetso bifatika, hari ibikorwa twese tubona kandi twiyumvira. Inyubako n'imihanda bishya, ibitaro bigezweho n'ibigo nderabuzima, amazi n'amashanyarazi
byageze aho bitigeze bigera mu bihe byashize. Abashyitsi baza ari benshi kureba inyamaswa zidasanzwe n'ibindi byiza bitatse u Rwanda kandi bakishimira uko tubakira. Ariko hari n'ibindi bitagaragarira amaso bihindura imibereho yacu biri mu mitima no mu mitwe y'abaturage. Ibyo nabyo ni ibintu bifite agaciro cyane. Ibyo byatumye dukomeza gutera intambwe uko imyaka igendiza. Ubumwe bwacu nk'igihugu bukomeje gushinga imizi. Icyizere dufite hagati yacu nk'abaturage nicyo dufitiye ubuyobozi n'inzego z'igihugu nabyo nuko. Imyumvire myiza yo guhanga ibishya, kumenya inshingano zacu ndetse no guharanira kwigira. Ishema ryo kubona amateka u Rwanda rwandika ridutera imbaraga zo gukomeza kwiyubaka ndetse kugera no hakurya y'imbibi z'igihugu. Icyizere dufite twese gishingiye ku guharanira agaciro ari nabyo bidutera imbaraga mu byo dukora byose. Abanyarwanda b'uyu munsi tumaze kugera kuri byinshi, bikaba bisobanuye ko dufite ibintu by'agaciro tugomba kurinda. Ibi kandi bidusaba guhora turi maso, twisuzuma no kuba inyangamugayo. Ibyo kandi ntitwabifata nk'ibisanzwe. Amajyambere nubwo yaba amaze imyaka myinshi igera no kubinyejana ashobora guhanagurwa mu kanya gato nk'ako guhumbya. Twabonye ingero mu bihugu byinshi ku isi niyo byaba byarateye imbere bingana biti. Nzi neza ko Abanyarwanda twiteguye rwose kurinda ibyo twubatse nta kuzuyaza, tukabirinda nta kuzuyaza kandi tutagira uwo twiseguraho. Kimwe n'ibindi bihugu byose, u Rwanda rufite uburenganzira bwo gukoresha uburyo bwose bwemewe n'amategeko mu guhangana n'ibitero bigabwa ku baturage bacu n'amahame y'itegeko nshinga ryacu. Ibyo nta kubishidikanyaho. Igihe cyose bishoboka dushyikiriza ubutabera abashaka guhungabanya amahoro n'umutekano by'igihugu cyacu. Kugendera ku mategeko rero ntabwo ari ingingo igibwaho impaka. Ndetse ubu hari imanza ziri mu nkiko zacu ziburanisha bamwe bagize udutsiko tw'iterabwoba dutandukanye. Nk'uko mubizi, rimwe na rimwe usanga ari ibintu bisekeje kuko bamwe mu baburanishwa mu baregwa muri izo manza bamwe muri bo bamaze igihe batuye mu bihugu by'amahanga barinzwe mu buryo bunubu.
ibyo rero nanone bijyanye na bimwe byo guhakana uko ibintu byifashe no kuvuga ibinyoma bagore kukuri ko bintu bitandukanye iyo birebye rero usanga uko izo manza zicibwa kuri bamwe cyane cyane abo baba baracumbikiye aba baburanishwa usanga bo badatinda ku cyatumye bajyanwa mu nkiko usanga ahubwo batinda ku kuvuga ngo ese bageze hano bati turabyumva niba baranageze hano mu buryo budasanzwe ni hahandi twabiganiraho byo si ikibazo ibyo twavugaho rwose tukumva neza ukuntu abo bantu bageze aha ngaha ariko se ntidukwiye kureba cyane cyane ikifite agaciro kurusha ibindi aricyo kumenya impamvu bagejejwe imbere y'ubutabera bakaba baburanishwa ntabwo ari ibintu bigoye kumva rwose ariko namwe mushobora kwitekerereza impamvu bifatwa bityo birashoboka ko tuzagenda turushaho kubyumva abanyarwanda bazi ko igihugu cyacu kidashobora kwemera ko ibikorwa nk'ibi by'iterabwoba bizongera gukorerwa ku butaka bwacu bigakorwa bigira n'abaturage bacu ibyo ntibigomba kuzongera kubaho iyo umurongo uganisha ku bugizi bwa nabi urenzwe nabyo bigira umuti wabyo benshi mu bagize aya matsinda batekereza ko bazagira agaciro mu mahanga ari uko bahungabanyije ubukungu bw'igihugu bakanica abaturage ibyo rero birababaje ndetse uyu mugambi bisa naho rimwe na rimwe bawugezeho murabizi bamwe muri abo bantu tuvuga bari hirya no hino baba bari ahantu bumva ko bafite amasomo menshi batwigisha ku bijyanye na demokarasi bijyanye n'ubwisanzure n'ibindi byinshi bijyanye na politiki n'uburenganzira bw'abaturage ariko nanone ugasanga bafatanya n'abo twavuze bakabakingira ikibaba bakabarengera bakababera abavugizi kuko bavuga ngo aba ni abantu bashaka guhindura u Rwanda bakaruteza imbere bagatuma rugera kuri rwa rwego igihugu kitari cyageraho ariko rero kenshi ndashaka gusesengura neza impamvu ibi bintu bishoboka ndagira ngo tuzabigarukaho ariko reka ngire akantu gato mbivugaho hari ibintu bibiri
hari nk'ingero ebyiri navuga aho twabwiye abo babacumbikiye abacumbikiye aba bagizi ba nabi kuko aba ni abagizi ba nabi rwose ni abantu bishe abantu abaturage bacu baribye barasahuye bafasha abagore n'abakobwa ku ngufu bakoze amabi menshi twabajije rero abacumbikiye twasabye abo bacumbikiye ko abantu bakwiye kugeza imbere y'ubutabera bakavuga ngo ya rwose ngo aba ni abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda gusa bataba ni abantu baharanira ubwisanzure n'uburenganzira butandukanye ubu rero ikindi mbona gitangaje navuga nuko ntibifata igihe kinini cyane ngo bazabone ko tubabwira ukuri kuko bamwe muri bo ubu bafungiwe muri ibyo bihugu muri gereza z'ibyo bihugu bazira kuba barakoze ibyo twavuze ko abagizi ba nabi bakoze bazwiho bakora kenshi mu rukiko rero aba bantu rimwe na rimwe usanga bisekeje rwose iyo bari mu nkiko bakurikiranwa mu Burayi muri Amerika n'ahandi n'ubundi aho mu rukiko nubwo haba hari ibimenyetso by'uko abo bantu bafasha gore ku ngufu bibye amafaranga mu bihugu turimo tuvuga barakomeza bavuga bati reka da reka ni ahubwo ni Perezida Kagame wohereza abantu bamukorera bamaneko be gukora ibi n'ibi rwose kose nakohereza n'umuntu kugenda ngo aguhe inshingano amabwiriza yo kujya gufata abagore ku ngufu maze ukagenda ukabikora kose ibyo nabikorane kose nakohereza n'umuntu kuza kugusaba kujya kwiba maze koko ukagenda ukiba niba rero hari ibintu ubazwa ubazwa n'ubuyobozi bw'u Rwanda ugomba kubibazwa ubwo noneho tukongera tukavuga kuri aba bacuti bacu tukababwira tuti ariko ibitwara bibabwiye ni hahandi ntibumva icyo tuvuga niyo biboneye ko ibyo twavuze byabayeho koko ko abo bantu babikoze muherutse kubyumva ubwo hari umuntu wazanywe hano agakomeza avuga ngo ikibazo ni uburyo yageza aho kugira ngo avuge ko ikibazo ari uburyo yakoranye n'amatsinda ahungabanya umutekano w'u Rwanda muri ibyo bihugu rero iyo umuntu aje agatangwa ubuhamya mu rukiko ahangaha akemeza ibintu umuntu arimo ashinjwa n'uburyo byateguriwe hanze y'igihugu aho bari batuye nkuko mwabyumvise vuba aha hari abantu baje baravuga bati ibyo ni ukuri uriya ibyo yavugiye mu rukiko ni ukuri rwose ndabizi bivuze ngo aremeza akane anemera ibyo washinjwa nyamara ugasanga hari abavuga ngo hano nta kintu kizatubaho ntacyo tuzaba none namwe rero mushobora kuzatujyana nkaho mwajyanye uriya kuko nta kizatubaho murabibona ukuntu ibyo bintu usanga bitesheje umutwe ariko ni ibintu biriho turabibona hari rero bamwe mu bayobozi bitesheje agaciro bijyanye n'umujinya wabo bakajya mu matwi yabo basanze mu mahanga bakamara imyaka myinshi
babahati binyoma. Mfarero nshuti zanjye. Mushora kumbeshyira ibyo mushatse byose. Mwabikora rwose. Ushobora kurundanya toni z'ibinyoma ntacyo bizampinduraho. Habe na gato. Nta kintu bizahindura kuri iki gihugu ngo bikigire icyo mushaka ko kibacyo. Uko wagira kose. Ibyo wabeshya byose umubare wabyo wose. Ibyo ngibyo ndabikubwiye. Abandika inkuru kubera aho baturuka hirya no hino ahanaha ibyo bavuze bifatwa nk'ukuri. Gusa kubera aho bavukiye, aho bakomoka, ibyo bakuvuzeho byose bakabifata nk'ukuri, bigafatwa nk'ukuri, ntaho bihuriye n'icyabaye nyacyo. Bigahuza gusa n'uko uwo muntu ngo yavukiye ahanaha. Aho rero niho byinshi muri ibibazo tuvuga bikomoka. Ibinyoma bihinduka ukuri. Noneho inzirakarengane zigahinduka abanyabyaha. Ibikorwa by'iterabwoba bigahinduka uburyo bwo guhangana muri politiki, hanyuma ibikorwa byo kubirwanya igihe abanyarwanda barimo barwanya ibyo bikorwa bikaba ari byo binengwa. Reka ngire icyo mbabwira. Twebwe twakwemera kunengwa bishingiye ku kuba turimo dukora ibyo tugomba gukora kuko ariko tubyemera. Mu kurwanya ibyo bikorwa navuze biba bigamije kutugirira nabi. Ese koko aba nibo bantu twavuga ko bahagarariye indangagaciro twese twemera kandi tugenderaho? Ibi si byo habe na gato. Ibyo si byo rwose. Ntabwo bikwiye. Dusiga rero twibaza umubare w'abantu bagomba gupfa mbere yuko twemererwa kugira icyo tubikoraho kandi gikwiye. Ese muribuka cya kiganiro cyavuzwe cyane mu 1994 ubwo abantu bari bafite ibibazo bibaza uko bakwiye kwita ibyarimo bikorerwa mu Rwanda icyo gihe? Hari abari bafite ingorane bananiwe kubyita jenoside. Uyu munsi hari urundi rugamba abantu barimo baragundagurana no kwemera ko ari jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko ikibazo cy'igisobanuro cyari cyaratangiye mu 1994 kwita icyaha icyo kiri cyo byabaye ikibazo. Hari umunyamakuru rero wabajije ndati ese bu noneho murabyita jenoside? Undatoya
ati turabyita ko ari ibikorwa bigana kuri genocide umunyamakuru ati ese bisaba ibikorwa bingahe biganisha kuri genocide kugira ngo ubone kwita icyaha ko ari genocide koko ese iyo kiganiro murakibuka biratangaza rero kuba impaka nk'izo zikiriho nyuma y'imyaka 27 ni ibintu bitangaje cyane hagataho rero abiyita abahanga n'abaharanira uburenganzira bwa muntu baraceceka bakirengagiza ibiriho ibikorwa by'urugomo biriho ngo hato batemeranya nibyo u Rwanda na leta yarwo bavuga uko kumva ko nta cyiza cyaturuka mu Rwanda ndetse nubwo buryarya bigaragarira mu makuru abogamye nkayo ni ibintu byakumiro pe kandi si twe twenyine ibi biba no mu bindi bihugu ku mugabane wa Afurika ibi ni ibintu bidakwiye nta nubwo tuzigera tubyemera mu minsi ishize komisiyo igizwe n'inzobere mu mateka yashyizweho na leta y'Ubufaransa yashyize ahagaragara raporo irambuye nyuma yo gusoma inyandiko zari zaragizwe ibanga kugeza ubu iyi raporo ivuga ko perezida Mitterrand n'abajyanama be ba hafi bari bazi ko genocide yari imitegurwa yo kwirimbura abatutsi ko yari imitegurwa n'inshuti za Mitterrand n'abajyanama be zo mu Rwanda Dr. Bizimana yabivuzeho nubwo ibyo yari abizi Perezida Mitterrand yahisemo gukomeza gutera inkunga izo nshuti ze kuko ngo yumvaga ko ari ngombwa kugira ngo Ubufaransa bukomeze kurinda inyungu za politiki zabwo ugasa nuko rero ubuzima bw'abanyarwanda bwabaye ikintu gikinirwaho muri iyo mikino yabo yo kurengera inyungu zabo za politiki twishimiye iyi raporo kuko ari intambwe y'ingenzi iganisha kukumva ibintu kimwe uko byabaye bikwereka kandi ko hari ubushake yemwe mu buyobozi bw'Ubufaransa bashaka kugana imbere kureba imbere bakajya imbere bajyanye n'imyumvire ikwiriye ku byabaye ibyo turabishima tuzasaba ko iyo raporo itugeraho twarayumvise ko yasohotse kandi ni ikintu cyiza u Rwanda rero narwo ruzagira icyo ruvuga mu minsi ya vuba
bishobora kuzaba nko mu cyumweru cya gatatu cy'uku kwezi. Ibintu ibivuye muri izi raporo nk'uko zakozwe n'abantu babishinzwe ku byerekeranye n'ibyo impuguke zakoze ku byo komisiyo y'Abafaransa yarimo ikoraho bisa n'ibijya mu cyerekezo kimwe. Icyangombwa ni uko dukomeza gukorana kugira ngo twandike amateka ashingiye ku kuri. Ibyakozwe mu myaka myinshi n'abayobozi b'Ubufaransa bagerageza guhisha uruhare rwabo byagize ingaruka zikomeye. Amateka yarahinduwe mu kwamamaza ibinyoma bivuga ko habayeho jenoside ebyiri, harimo n'ibyavuzwe muri Mapping Report. Imanza zishingiye ku buriganya zatangijwe mu Burayi zikurikirana bamwe mu bagize inzego nkuru z'igihugu cyacu. Abakekwaho uruhare muri jenoside bo bahawe ubuhungiro, bakomeza kuba intakoreka, ndetse ubusabe bw'u Rwanda bwo bakoherezwa mu gihugu babwima amatwi. Ibyo nta nubwo ari mu Bufaransa gusa, ni uko gusa narimo mvuga icyegeranyo kimaze gusohorwa n'Abafaransa, ariko byabayeho no mu bindi bihugu biteye imbere. Dufite ingero aho ibintu bimaze nk'imyaka 15 bikururana. Hari ahantu usanga hari abakekwaho jenoside bagera kuri 4 cyangwa 5, dosiye zabo zigaragara rwose zikozwe zuzuye. Twavugana n'ibyo bihugu bibacumbikiye tukabinginga, twarabinginze, tukabwira tuti dosiye zabo ziruzuye ngizi hano, ese rwose mwaba twoherereje tukabacira imanza? Bakadusubiza batoya rwose oya, nta masezerano dufitanye namwe, ntabwo twizera inkiko zanyu n'amategeko yanyu. Oya, tukababwira tuti ntacyo twabashakaga ariko ntacyo. Ese nimubaburanishe mu nkiko zanyu noneho, kuko niba mutemera inkiko zacu ntabwo mwavuga ko mutemera izanyu bwite. Nyuma y'ubwo busabe bakomeza bavuga impamvu batabohereza. Ibyo birakomeza ntibirangire, ariko nanone abo ni abantu bafite ibintu bitandukanye baturega. Tukababwira tuti ariko se murabuzwa n'iki gukora igikwiriye? Ese nta nubwo mufite isoni zo gukingira ikibaba abantu bakoze jenoside, bakurikiranyweho jenoside, mukabakingira ikibaba mutanga impamvu z'inizi? Niba mudashaka ko tubaburanisha, mwese mwabikoze nibura. Kuko abo ni abantu usanga usanga batanemera kuvuga ko ari jenoside yakorewe Abatutsi. Jenoside ntabwo ari twebwe twayihimbye, iryo jambo ntitwarihimbye, ijambo ryavuzwe bwa mbere n'abantu kera cyane.
mbere yuko ibi byago bitugwira ariko umuntu akavuga ati yewe ntabwo dushaka kwemera ko iyi genocide yakorewe abatutsi kuko harimo n'abantu bari bashinzwe kurengera amahoro bapfuye hari abanyamahanga bapfuye hari abahutu bapfuye bati nta utarapfuye nawe nyumvira nubwo waba uvuga ko ibyo ariko byagenze koko ese ibyo byabuza bibuza bite ushatse wabifata uko ushaka nk'uko ubyita amazina uvuga ko hari ibindi bintu byinshi ushaka kubanza gukurikirana ntabwo nshidikanya ko abo bantu bafite ubushobozi bwo kumva ibintu barabufite ahubwo hagomba kuba hari izindi mpamvu ni nko kuvuga uti reka twoye kuburanisha abantu ku byaha bakoze reka ahubwo tutinde cyane ku buryo yagejejwe imbere y'ubu butabera ibindi tube tubyihoreye tubyibagirwe haracyari inzira ndende rero iyo abo bakurikiranweho ibyaha bya jenoside bakingiwe ikibaba ubusabe bw'uko boherezwa ngo buburanishwe hano bukangwa bigira ingaruka mu buryo butaziguye kandi twabonye ko bijyana n'ubwiyongere bwo guhakana no gupfobya jenoside bikaba bizatwara imyaka myinshi cyane ngo birandurwe bihindurwe amacapiro y'ibitabo azwi cyane akomeje gusohora ibitabo bishinja FPR ubwayo ngo niyo yateguye jenoside igira ngo igere ku butegetsi ibi nibyo Dr. Bizimana yigeze kuvugaho ikindi giteye impungenge kurushaho nuko abantu benshi bazi neza ukuri bahisemo kutagira icyo bakora ahubwo baricecekera mu myaka ishize hari igihugu cyasohoye itangazo mu gihe cyo kwibuka jenoside ibintu nk'ibyo ntabwo ubundi ntabwo byari bikwiriye ko abantu bagira ibindi bajyamo by'impaka utatwoherereje ubutumwa bwo kudufata mu mugongo ntacyo twagutwara ntacyo biba bitwaye rwose ariko igihugu gisohoye itangazo kikaritwoherereza ngo niridufata mu mugongo rivuga riti rwose turi kumwe namwe jenoside yabagiriye nabi ariko noneho ugasanga bongeyemo ibijyanye ngo n'uburenganzira bwa muntu butubahirizwa ngo ibijyanye n'imiyoborere ibyo byose bakabikusanyiriza muri iryo tangazo ryitwa ko ridufata mu mugongo narabasubije rero mbasaba ikintu kimwe gusa narababwiye nti kuri iyi tariki ya 7 Mata yo kwibuka umunsi wo kwibuka
numunsi umwe gusa mu minsi 365 y'umwaka numunsi umwe gusa ndabasaba nti ese mwaturekeye uwo munsi umwe wonyine noneho mu yindi minsi yose isigaye y'umwaka 364 noneho mukandika ibyo mushaka byose mukaduharabika mukadutuka uko mushaka kose indi minsi yose ariko uretse uyu munsi wonyine ndakeka ko babyumvise batangiye kumenya gutandukanya iminsi ariko hari n'abatumva hari abatumva ngo biga isomo ngira bare bakomeza kwandika ibintu aho bashakiye hose ibintu nk'ibyo ariko ibyo ngibyo turabyakira tukamenya uko tubitwara nabyo ikindi nuko nubwo habaye icyemezo cy'ubwiganze bwa benshi bwa bose mu nteko rusange y'umuryango w'abibumbye cyemeje ko habaye genocide yakorewe abatutsi muri iyo nteko rusange barabyemera bose uretse ibihugu nka bibiri nk'uko bakomeje kwanga gukoresha ijambo genocide nkuko nabibabwiye genocide yabaye muri 1994 bari baranze kubyemera bamwe baje kubyemera baratinze kuko bibwiraga ko niba byita bemera ko ari genocide ngubwo bizaba bivuga yuko bibasaba bigaragaza ko bafite inshingano zo kuyihagarika nibyo rero bahungaga banga kuyita genocide ariko usanga bitangaje ukuntu amateka yisubiramo kuva muri 1994 kugeza ubu abantu bagakomeza babaza ibibazo bimwe ibisobanuro by'ijambo ibintu nk'ibyo ni nkaho kuyikoresha gukoresha ijambo uko rikwiriye ko byaba ari igihembo abanyarwanda bahawe kuko bitwaye neza niko baba babibona baravuga bati itware ifata uko dushaka nibwo tuzabona kuguha iyo mpano icyo gihembo cyo kwemera genocide uko ariyo koko ni ibintu bigayitse cyane ariko numva sintekereza ko dukwiye guterana amagambo nabo kuri ayo mahame twe twemera hari urubyiruko rw'abanyarwanda baba mu mahanga nubwo ari itsinda rito batagize uruhare mu byabaye muri 1994 bashingira kuri izo nkuru
kugira ngo bahembere ingengabitekerezo ya Jenoside nk'aho ari ukunenga bisanzwe imiyoborere n'uburenganzira bwa muntu mu gihugu bakabigenderaho mu byo bavuga. Naho twebwe rero turi mu Rwanda nta kizaduheza inyuma, twe turajya imbere. Nta kidutandukanya kinini gihari cyatuma uwifuriza undi neza nawe tutayimwifuriza. Nuko twebwe Abanyarwanda tumeze, nuko amateka yacu yatwigishije. Ariko imbabazi zishingira ku kuri. Ntitwarambirwa kuvuga ukuri ku byo twanyuzemo. Kuri uyu munsi ukomeye mu minsi yose, ndagira ngo nsoze nongera gushima Abanyarwanda kuba badatezuka ku bumwe n'ubwiyunge byabo. Turashimira kandi inshuti nyinshi zacu ku isi hose zakomeje kwifatanya natwe muri iyi myaka yose. Hari icyo nigeze kubabwiraho, hari abantu bafite ikibazo cyo kwita Jenoside icyo ari cyo, hari abagize izo mpaka mu muryango w'abibumbye. Bamwe muri abo harimo n'uwari umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye icyo gihe. Hari n'ibihugu bikomeye rwose n'ababihagarariye bahagurutse barahagarara bigaragara, baravuga bati oya, baravuga bati dore uko ibintu byagenze. Umwe muri bo ni wari uhagarariye igihugu cy'Abanyafurika kidutera ishema cyane, inshuti zacu cyane. Umwe muri bo ni umugabo nibuka witwa Gambari wo muri Nigeria. Nigeria irahaguruka, uyihagarariye aravuga ati oya, ibyo si ukuri. Ati hari ikibazo aha ngaha, tugomba kuvuga ukuri ku byabaye, iki cyaha tukacyita uko kiri. Professor Gambari arahaguruka rwose, umunyanigeria uduteye ishema cyane. Ikindi gihugu ni Czech Republic, ikindi ni New Zealand. Ibyo bihugu ntabwo ari byo umuntu ahita atekereza hanini. Usanga kenshi abantu batekereza ko ibindi bihugu ko ari byo byahaguruka bigavuga ijambo nk'iryo. Niyo mpamvu tuzashima ibyo bihugu tukabishima iteka, kuko byanze guhisha ukuri. Reka ndangize rero mbabwira ikindi nibuka kandi nshaka gusorezaho. Tukiri bato mu mashuri abanza, ndibuka ko bigeze kutubwira inkuru y'intare, ingwe n'intama. Baratubwira bati hari umugezi, hari amazi atemba nk'uruzi mbese. Intare yari iraho amazi arimo aturuka yinywera amazi.
noneho hepfo hamazagana hari intama nayo yinywera amazi noneho intaribonye iyo ntama kibutsira yibona itangira gushaka impamvu yo kugenda ngo icakire iyo ntama yirye ariko ngo birabanze biraganira intama intare ihamagara intama iravuga iti niko ushaka urabona ndinywera amazi hano nta urahura yanduza uranduza amazi ndimo nkwa intama nayo yiciye bugufi cyane ati rwose nyakubahwa ndi hepfo aho amazi atembagana amazi ndimo nkwa nubwo nayanduza ntabwo azamuka azahuri ahubwo aramanuka agepfo intare irarakara irongera iravuga iti ese utinyuka ute kunsubiza utyo urimo rwose uranyubahuka intama iti rwose mumbabarire ntabwo naringamije kukubahuka rwose ngusabye imbabazi nyakubaho intare iti hari n'undi munsi rwose wantutse warantutse ndabyibutse hari umunsi twahuye urantuka intama iti rwose ni ubwa mbere nje kunywa kuri uyu mugezi ntabwo ari igihe ntitwigeze duhura intare nayo iti ye urakomeje rwose urimo uranantera umujinya niba atari nawe agomba kuba ari murumuna wawe cyangwa mushiki wawe wari aha ngaha intama iti rwose ngewe nta n'umuvandimwe nzi wanjye waje aha ngaha rwose naje mva kure cyane n'ubwa mbere nagera aha ngaha urabyumva intare iragenda ihita iyicakira iyi nkuru ndayibabwira kuko rimwe na rimwe usanga dufatwa nk'uko nguko nk'uko byagenze muri iyi nkuru ugasanga hari umuntu uri hejuru iyo wavuga iti niko sha nta soni urimo urananuka kandi utigeze unamuvugisha ati niba atari nawe ni mwene nyoko cyangwa ni nyoko cyangwa ni mushiki wawe utoya rwose nyakubahwa hari abantu bamaze igihe babitugira ariko reka mbabwire ntimuzigere mwemera kugirwa intama nta n'ubwo rwose nifuza kuzaba intare nk'iyo ngiyo twavuze mu nkuru njyewe nzashimishwa no kuba uwo ndiwe nkaba uwo ndiwe uzahangana n'intare imeze ityo murakoze cyane Thank you very much, Your Excellency, for your words of truth and hope. I would now like to invite once again the young people of the Nyundo School of Music. Murakoze cyane. Reka nsabe ishuri rya Nyundo ry'umuziki rya Nyundo ryongerere dushyirireho indirimbo. Murakoze.
Excellencies, honorable guests, lady. Banyakubahwa bashyitsi bahire, tugeze ku musozo uyu muhango. Tubashimiye kuba mwifatanyije natwe mu kwibuka abacu twabuze no mu kugerageza kwiyubaka. N'inshuti z'u Rwanda mwese mwadukurikiye, dukomeze kwibuka twiyubaka muri iki cyumweru cy'icyunamo. Nk'uko bisanzwe ibikorwa byo kwibuka birakomeza mu gihe cy'iminsi ijana. Twubahiriza amabwiriza yo kwirinda coronavirus kuko nous allons clôturer. Please remain in your place as His Excellency the mube mugume aho mu byicaro byanyu hagiye kubanza gusohoka nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'umufasha we. Murakoze cyane. I'm Rick Stengel and I am presiding. We are on the record today, very unusual. So glad to have you here on a very, very busy week. President Kagame is literally and figuratively a towering figure on the African stage. It's not too exaggerated to say that he was the savior of Rwanda. When Rwanda, after incredible wars and devastation in 1994,
He brought it back. It's been an economic success story over the last 25 years, one of the biggest ones on the world stage, and not just an economic success story, but a story of changing and bringing it into the modern world. Increased transparency, less corruption, many, many opportunities for women. In fact, I think you may have the only parliament where women dominate. So there's a very, very bright picture. But there are some shadows on that picture, too. There's been accusations by human rights organizations of human rights abuses, of discrimination against political rivals. And President Kagame recently won re-election to an unprecedented third term with 98% of the vote. And the first question I want to ask you is, how do you win 98% of the vote? And because to the folks in the West, that always, you know, brings a little bit of laughter. And depending on your answer, having changed the Constitution to allow you to run for an unprecedented third term, are you indispensable to Rwanda? Well, how do people win by 25%? as I have seen in some cases. By the way, you don't even have to get the popular vote in this country to win. So.